dufite ibintu ibi bitatu, dufite Imana, dufite Yesu, dufite n'umwuka wera. Hanyuma ndashaka kubwira abakozi ngo nimwongere musabe imbaraga z'umwuka wera muri ibi bihe bya Pentecote. Turi kwitegura Pentecote, Imana ibuzuza imbaraga z'umwuka wera. Ntabwo umurimo w'Imana warangiye, ahubwo ubu nibwo utangiye. Naho ibyo kurengana rero, reka nkubwire, uyu murimo w'Imana izawuduhembera nitutagusari. Igihe cy'isarura gishize, abakozi bose bazataha, kandi umwami w'abazabakira ababwira ati mwakoze neza. Umuntu ufite ibi bintu uko ari bitatu, ntabwo kugwa kwe bijya bikunda, kuzima kwe ntabwo byemera, kuko ibi bintu ni ibintu biguhagarikira, ni ibintu bikurarira, birakugira inama. Uyu murimo w'Imana izawuduhembera nitutagusari. Uyu murimo w'Imana izawuduhembera nitutagusari. Umurimo wo kubwiriza no gukomeza abantu, umurimo wo kubayobora no kubereka inzira izawuduhembera nitutagusari. Umurimo wo kuririmba no guhumuriza izawuduhembera nitutagusari. Uyu murimo w'Imana izawuduhembera nitutagusari. Izahemba abashumba, ihemba abahanuzi, izahemba abaririmbyi n'abavugabutumwa, izahemba abanyamasengesho, izahemba abakozi, izawuduhembera nitutagusari. Uyu murimo dukora w'Imana izawuduhembera nitutagusari. Uyu murimo dukora tugowe, uyu murimo dukora uturushya, uyu murimo dukora badutuka, uyu murimo dukora, uyu murimo w'Imana izawuduhembera nitutagusari. Uyu murimo w'Imana izawuduhembera nitutagusari. Umuhanzi w'icyerekezo, ni umuhanzi w'icyumweru, ni umuhanzi w'umunsi, ntabwo mbizi, ariko nashakaga kubwira abakozi ko uyu murimo tuzawuhemberwa nitutagusari. Igihe cy'isarura gishize, abakozi bose bazataha, kandi umwami w'abazabakira ababwira ati mwakoze neza. Umurimo w'Imana dukora, imirimo dukora igiye itandukanye, Imana izayiduhembera nitutagusari. Hanyuma ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, abakunzi ba Mama Sharirene Official, ndabashuhuje mwese, ndabashuhuje mu izina rya Yesu kandi ndabahobeye yambi. Nizere ko muguwe neza kandi nizere ko
mukomeje kwishimira no kunyurwa no kubakwa ibyo mugenda mukurikirana kuri Mama Charlene Official bigiye bitandukanye. Ndabizi murampamagara, hari abambwira ukuntu mwabatijwe nubwo aho mwabatirijwe ntari kubasha kubageraho ari kure cyane, hari abari kumbwira ukuntu bimeze neza mu ngo zanyu, hari ukuntu muri kumbwira ukuntu muri kugenda mukomezwa muhumurizwa n'ibyo mugenda mubona Imana yashyize muri nge. Nanjye ibyo bintera courage ngahora kwa data nkajya kumubwira ngo mbese noneho mbabwira iki. Iyo ampaye amakuru rero ndayarundanya nkayegeranya ubundi nkayasengera, hanyuma mwajya kubona mukabona ngo wo araje ndiho ku bwanyu, kandi ndiho kubw'abantu benshi. Niyo mpamvu njya nezezwa no kuba ndi imbere yanyu ngira ngo mbabwire ibibubaka, ibibatabarira ubuzima n'ubugingo, ndetse mbarangira inzira yo kubajyana mu ijuru, niyo n'inzira izatuma muba inaha mwishimye. Turashimira Yesu, turashimira Imana, turashimira n'Umwuka Wera, kubera yuko niho hari fondasiyo y'agakiza twakiriye kandi dufite. Ariko ntarakomeza, ndashaka kubanza guhumuriza abantu muri hirya no hino mwagiye mugira ibyago, mwagiye mupfusha, mwahuye n'uburwayi, mwahuye n'ibibagoye n'ibibaremereye. Muri iyi nzira niko bigomba kugenda. Hari icyumweru cyo kwishima n'icyo kubabara, hari amasaha yo guseka n'ayo guhangayika, hari umwaka wo kunezerwa n'uwo kubabara. N'ibihe tugomba kunyuramo, twabishaka tutabishaka, twasenga tutasenga. N'ibihe binyuramo abanyamubiri n'abanyamwuka, n'ibihe binyuramo abakijijwe neza n'abakijijwe nabi, n'ibihe ikiremwa muntu kigomba kunyuramo, ibihe byiza n'ibihe bibi. Ariko ndifuza ko ibyo bihe byose ujye umenya kubibamo kandi neza, hanyuma mukomere. Ndabakomeje kandi ndabahumurije abahuye n'ibiza byiriya mvura mu ntara z'u Rwanda zitandukanye n'ahandi mu mahanga aho byabaye. Ni ukuri turabahumurije kandi turabakomeje. Imiryango yabuze ababo, mwasigaye iheru, turabazirikana, turi kubasengera ngo Imana ibakomeze, kandi Imana ikomeze kuzana ihumure kuri mwe, kandi Imana yongere ibubakire ubuzima, ibakure mu bwigunge. Ndetse nyine dukomeje n'igihugu cyacu, kuko iyo igihugu kiguye muri manka imeze gutya hari ikintu kiba gihindutse ku iterambere. Ariko Imana ikomeze igihugu n'abakiyobora. Ni ibintu bigomba kubaho, ariko Imana n'igihugu birahari ku bwanyu. Mukomere muhumure, twarabibonye turabimenya, twarabasengeye tubwira Imana ngo nibagirire neza, ibahumurize, kandi n'abagiye baruhukire mu mahoro. Imana nibaha umugisha. Muri iki cyumweru turi kwitegura Pentecote, niyo mpamvu ushaka gutangira iki cyumweru kikaba icyumweru cyo kuvuga kuri Pentecote. Nzababwira umumaro w'Umwuka Wera, nzababwira abantu bakwiye guhabwa Umwuka Wera bari bo. Hari ibintu byinshi tuzaganira, ariko ikintu ushaka guheraho nonaha, ndashaka kubwira abakozi bacogoye b'Imana, ari abafite, ari abavugabutumwa, ari abahanuzi, abakozi, ari abapasiteri, ari abashumba, ari ababishopu, ari abapotre, abakozi b'Imana nabo babizi. Burya umukozi w'Imana niwe ubimenya ku giti cye, ku giti cye umukozi w'Imana arabimenya, kandi iyo umuntu abimenye abimenyana n'Imana ye. Ndashaka rero guhera kuri iri jambo mbabwira ngo Yesu ajya kuva mu isi ntiyagiye cyenyege. Amina. Kandi n'abayigumyemo ntibapfuye kuyigumamo. Hari amakuru Yesu yasize atanze, kandi ayo makuru yahaye abigishwa ni nayo makuru natwe burya twasigiwe. Kuko nubwo abigishwa bapfuye, abigishwa babwirwaga ntabwo ari bariya bonyine, ahubwo NCEBO ni n'abigishwa bandi bakomotse hariya. Nanjye ndimo, nawe urimo. Imana ihabwa icyubahiro. Kuko abigishwa Yesu yavugaga ntabwo ari abigishwa bari kumwe nawe gusa, ahubwo ni n'abigishwa bagombaga kuvuka nyuma ya bariya. Abigishwa bagombaga kuvuka nyuma ya ba Yohana,
nyuma ya ba Pawulo, nyuma ya ba Petero, nyuma ya bariya bose. Na mama Sharirene yari arimo, na Ntuza yari arimo, nawe wari urimo. Hano hari ijambo nasomye ndafashwa ariko ngiramo n'akabazo. Tugiye kurisoma, turareba ubutumwa bwiza uko bwanditswe. Turareba ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 16, hanyuma turareba umurongo wa mbere. Ndifuza guhera ku bigishwa, naho shaka guhera ku bakozi b'Imana. 16 umurongo wa mbere, Yesu abwira abigishwa yuko bazarenganwa, nahashaka ko duhera. Yesu abwira abigishwa yuko bazarenganywa. Dusome murongo wa mbere. Icyo mbabwiriye ibyo ni ukugira ngo hatazagira ikibagusha, data ndamushimye. Bazabaca mu masinagogi, kandi igihe kigiye kuza uzabica wese azayibwira ko akoreye Imana umurimo. Aya magambo yanteye ubwoba, dukomeze. Kandi ibyo bazabikorera batyo kuko batamenye data, nanjye ntibamenye. Ariko ibyo mbibabwiriye kugira ngo igihe cyabyo nikigera muzibuke ko ari njye wabibabwiye. Amina. Twongere dusubiremo iri jambo mumfashe. Icyo mbabwiriye ibyo ni ukugira ngo hatagira ikibagusha. Bazabaca mu masinagogi, kandi igihe kigiye kuza uzabica wese hazibwira ko akoreye Imana umurimo. Kandi ibyo bazabikorera batyo kuko batamenye data, nanjye ntibamenye. Ariko ibyo mbibabwiriye kugira ngo igihe cyabyo nikigera muzibuke ko ari njye wabibabwiye. Amina. Nimureke mbabwire, ikintu kitwica ni ukudasoma Bibiliya. Kandi ikintu cyica abakozi b'Imana n'abakirisitu ni ukudasoma ijambo. Ijambo rivuga iki? Wahura n'ikibazo ukavuga ngo mbese iki kibazo mpuye nacyo, ijambo ry'Imana riravuga iki kuri iki kibazo? Amina. Ese uru rugamba ndimo kunyuramo Bibiliya iruvugaho iki? Ese uyu muntu mbajije iri jambo kugira ngo musubize, Bibiliya yabivuzeho iki? Ese ubu buzima nkubitanye nabwo buntunguye, Bibiliya ibivugaho iki? Bishatse kuvuga ngo ikibazo dufite gikomeye, ntabwo abantu basoma ijambo ngo bumve icyo Bibiliya ivuga. Mureke mbabwire, Bibiliya ibwira umusaza, Bibiliya ikabwira umukecuru, Bibiliya ibwira ukuze, ikabwira ukiri muto, Bibiliya ibwira umwangavu, ikabwira usheshe akanguhe, Bibiliya ibwira ibikwerere, ikabwira n'ibishongore, Bibiliya ibwira abatware, ezebro ezevo, ikabwira n'abatwarwa, Bibiliya ibwira abashumba, ikabwira n'intama, Bibiliya ivuga ku musirikare, ikavuga no ku musivili, Bibiliya ivuga ku ushonje, ikavuga no kuhaze, Bibiliya ivuga ibiza, ikabivugaho, ikavuga no ku ndwara zidakira, Bibiliya ivuga ibihugu by'ibihangange, ikavuga n'ibiciriritse, Bibiliya ivuga iby'intambara, ikavuga n'iby'amahoro, Bibiliya ivuga iby'ukuntu ukwiye kurera abo wabyaye, ikavuga n'uko ukwiye kubana n'umugore wawe n'umugabo wawe. Hari icyo Bibiliya ibwira abatandukanye, hari n'icyo ibwira abagiye gutandukana, hari icyo ibwira abasezeranye n'abagiye kurahira. Bibiliya ni umurongo ngenderwaho w'abakirisitu n'abakozi b'Imana. Ibintu biri gupfapfana kubera kudasoma. Aya magambo narayasomye, sanga akarengane kabaye ku ntumwa za mbere na n'ubu karahari. Ariko ikintu kintera agahinda n'umubabaro, ntabwo abantu bashaka kurengana. Ariko tumenye iherezo ry'intwari zatubanjirije, tukamenya no mu karengane
imbaraga z'Imana zabonetsemo zigatesirevo zigatera benshi kwizera, natwe twakemera tukarengana kugira ngo benshi bizerere muri twe. Data nahabwa icyubahiro. Umva amagambo Yesu yabwiye intumwa. Yesu ndamushimye kandi ndashimira Yesu, ngashimira na papa we. Ndashimira Yesu na papa we, ngashimira n'undi mugabo witwa Umwuka Wera twahawe. Dufite ibintu ibi bitatu: dufite Imana, dufite Yesu, dufite n'Umwuka Wera. Ubu ni ubutatu bwera. Umuntu ufite ibi bintu uko ari bitatu, ntabwo kugwa kwe bijya bikunda, kuzima kwe ntabwo byemera, kuko ibi bintu ni ibintu biguhagarikira, ni ibintu bikurarira, birakugira inama, birakuyobora, biguha sapoti, bikuzanira amakuru, bikwigisha intambara, bikubwira uko urwana. Niyo mpamvu umuntu ubifite wihaye kumuzimya wayatamo ushiduka ari wowe wazimye. Wihaye kumucogoza waba ufite ibibazo, ahubwo ni wowe ucogora. Wihaye kumwiruka inyuma ntabwo bijya bikunda, ahubwo ni wowe uruha. Imana ihabwa icyubahiro. Yesu rero nashimwe. Ndashimira Yesu ujya uduha amakuru. Yesu aganiriza abigishwa ababwira amagambo yavugaga nk'ugiye kubakurwamo, ariko ijambo yagiye yibandaho arakabyara. Yagendaga bereka ko badasigaye bonyine, hari sapoti bazahabwa igihe azaba yagiye. Kuko nimba hari ibihe byakomereye abigishwa, ni Imana ihabwa icyubahiro, ni ibihe bari biteguyemo kubura Yesu. Ubyikururire nanjye mbyishyireho, nkubaha nicaye, nambara kubera Yesu, njya kubera Yesu. Amina. Aho ntuye mpatura kubera Yesu. Ngewe n'ijoro ryanjye rimwe iyo rikeye ni ukubera Yesu, kuko ibishaka kunyambura ubuzima ni byinshi. Niyo ngenda mu muhanda nkashyika mu rugendo naringiyemo, navayo nkashyika mu rugo, ni ukubera Yesu. Kuko ibitwubikiriye, ibishaka ko dupfa igihe kitageze, ibishaka kuturimburana n'imizi, ibishaka ko duceceka kugira ngo ntituzongere kuvuga, ibishaka kudukura ku isi, ibishaka kutujyana mu nzu z'imbohe ngo ntituzongere kureba izuba, ibishaka kutujyana rusororo, bihari mu mpande zacu zose. Aho uri muri kwasiteri, aho uri muri karitsiye, aho uryamye mu rugo, ndetse ikimenyimenyi ni uko uzajya ubona abagenda buri munsi buri munota bari kujya gushyingura. Burya ntukoze muri beto, ni uko hari misiyo ufite inaha ku isi. Noneho aba bigishwa bari bafite igihombo gikomeye cy'uko bari bicaranye gahunda y'uko hari igihe Yesu azatandukana nabo. Ariko icyo gihe ntibyari mu bitabo, nta nubwo byari mu magambo, ahubwo bari bicaranye na mwenyewe nyirizina, ari kubabwira ukuntu agiye kubavamo, ariko ashaka kugenda amaze kubasigira amakuru. Mureke mbabwire mwa bakirisitu mwe, nujya gusenga ntakagucika uyu mwami atagusigiye ikuru. Icya mbere ni amakuru. Mureke mbabwire, nimba hari ibintu nkunda kuri uyu mwami wanjye Yesu, ni amakuru ajya duhasha. Akubwira amakuru y'intambara, akakubwira ukuntu agiye kuzisoza, akaguha n'ibimenyetso arakabyara, akakubwira ukuntu haduyi hari kurwanisha inkoni, akakubwira ati reka nguhe imbunda, akagushyiriramo amasasu. Arakubwira ati uyu munsi haduyi hari bunyure hano, akongera ati uyu munsi haduyi araca ahangaha. Niyo mpamvu haduyi atajya dushobora, tuba tumifitiye amakuru. Nujya imbere ya Yesu wagiye gusenga, ntakagenda ataguhaye amakuru. Ikintu upfa namwe ni uko muri abasivili, iyo aguhaye amakuru y'ibirayi uhita wumva bishoje, yaguha amakuru y'uko agomba kukwambika ukumva birarangiye, yaguha amakuru y'ukuntu agiye kuguha umugore cyangwa umugabo ukumva. Hari andi makuru ukeneye. Ukwiye kumenya haduyi, ukwiye kumenya intwara afite, ukwiye kumenya aho yitsimbye, ukwiye kumenya n'umubare wa haduyi, kandi ukwiye no kumenya nimba izo wibitseho nyine
zizamubasha. Yesu ajya kugenda yicarana n'abigishwa, ababwira ikintu gikomeye abakozi b'Imana bari kwirengagiza. Yarababwiye ngo mu minsi iza igiye kuza ngo bagiye kubarenganya babampura, ngo kandi bazabirukana mu masinagogi. Umva ikintu gikomeye numvisemo mw'abantu. Uzi ko yababwiye ngo kandi abazabarenganya banabica ngo disi bazajya bagira ngo bakoreye Imana. Ngo nimwumve impamvu ibyo bintu mbibabwiye, ngo ni ukugira ngo mutazagwa. Ngo mbibabwiriye kugira ngo mutazagwa, mbibabwiriye kugira ngo mutazagwa, mbibabwiriye kugira ngo mutazagwa. Hari abantu bajya batubaza ngo kubera iki, hari abantu bajya bambaza cyane ukumva birabahangayikishije bati ese mama Sharirene, nk'ibintu bikubaho, ko ibintu bikubaho bikomeye kandi ko tubona ari ibintu biteye ubwoba, byagakwiye kugutera gucogora no kwiheba, kuki tubona utajya ucogora ngo wihebe? Ni irihe banga? Nimureke mbabwire ibanga, ni uko biza nibitseho ikuru. Ntabwo mu buzima bwanjye kuva n'abana n'uyu mwami wanjye Yesu, kuva n'abana nawe nta kintu arantunguza, ntabwo bishoboka. Naho cyaza mu gitondo nimugoroba yaba yakimbwiye, niko tubanye. Naho cyaza muri uriya mwaka muri uyu aba yarakimbwiye. Biriya bintu byose rero biza nicaranye amakuru, niyo mpamvu ntacogora. Yesu aravuga ngo impamvu mbibabwiye ndabibabwiye kugira ngo mutagira gute, mutazacogora. Ariko hari akantu natekereje, aka kantu ko kugira ngo Yesu avabwire ngo bazabirukana mu masinagogi. Uzi ko iki gihe cy'intumwa cyageze bajya kubwiriza ubutumwa bwiza bakabirukana? Murabizi ibintu babakoreye, murabizi ukuntu bisha abantu, murabizi ukuntu babakereye n'inkero, murabizi ukuntu babateye amabuye bakarinda bapfa, murabizi ukuntu babatwitse, murabizi ukuntu babahaga intare ngo nizibarye, bagiye bapfa urupfu rubi. Bamwe muri abo banyamahirwe babaciye ibihanga, abandi batekwa mu mavuta babatera amabuye, babonaga irembo rikinguye kandi gutabarwa kwabo kwari kubasatiriye cyane, umukiza bari hafi. Babaciye ibihanga, batetswe mu mavuta, batewe amabuye, ariko ngo iyo babibonaga babonaga umukiza ari hafi kandi bakabona irembo ry'ijuru rikinguye. Imana ihabwa icyubahiro. Ndashaka kubwira abakozi b'Imana, muri iyi minsi maze iminsi mbwira abavuga butumwa bacogoye batakivuga. Imana yadukinguriye imiryango kuri izi mbuga nkoranyambaga kugira ngo bimwe twigishaga mu byumba by'amasengesho, bimwe twavugiraga mu nsengero tugakurikiranwa n'abantu bakeya, kugira ngo tubivuge no muri Amerika aho udabashije gukandagira iri vugabutumwa rikugerereyo, kugira ngo bigere muri Australia, kugira ngo bigere mu Bufaransa, kugira ngo bigere muri Belgique, kugira ngo bigere ahantu hatandukanye ku migabane y'Uburayi itandukanye, kugira ngo bigere muri Afurika aho utabasha gutega indege ngo ugende, urivuge amagambo Imana yashyize muri wowe agera kure. Hariko inama zirakorwa zikuzimu, inama zakozwe zo kugira ngo mucogore. Nahise mbihuza n'aya magambo ngo mu minsi izaza, niko Yesu yabwiraga abigishwa. Yarababwiye ngo mu minsi iza bagiye kubirukana mu nsengero. Ubu se muri iyi minsi ntabwo mwabibonye? Ariko avuga ijambo rikomeye ngo kandi nibabaca mu nsengero ngo bazibwira ko ari ngewe barimo gukorera, ngo bazibwira ko bari gukorera Imana. Ngo ariko ikizabibatera ngo nuko batigeze bamenya Imana, ngo nanjye ubwanjye Yesu
ntabwo bigeze bamenya. Nimureke mbabwire bavandimwe, ndashaka kubabwira ngo nimwitonde murebesha andi maso y'umwuka wera. Ibihe twabwiwe tubirimo. None se ugira ngo abazirukanwa mu nsengero ugira ngo ntibazabashakira ibirego? None se abadashaka ko ninjira mu nsengero zabo ubwo muzi icyo bampora? Ntibampoye inzoga bafashe ndi kunywa, kuko abamanyura amazi barababwiriza buri munsi. Ntabwo bafashe bambonye mu matuza ndyanyemo y'abagabo, nta wafatiye muri hoteli, nta wigeze afatira mu byaha. Ni utuntu shitani yagiye arazana, haraturundanya, hatutu nitwo tumenyetso. Ntabwo tubashaka mu masinagogi, ukuri kwabo kurabaga, ukuri kwabo kuratubangamira, ukuri kwabo kurabohora, ukuri kwabo ngo kandi bazabikora bibwira ko bari gukorera Imana. Mwebwe se siko mubizi? Namwe niko mubizi disi, namwe niko mubizi. Muzi ko mufite ngo ishyaka ry'Imana. Ndashaka kubwira babakozi b'Imana se n'abakozi ni intaragahanga, bamwe bahora kuri kamera mujya gusenya bagenzi banyu disi. Bibiliya yavuze ngo bazabikora bazi ko bari gukorera Imana. Ntimugatumire Riziki Chantal, bazabikora Imana nidutabara, bazabikora bazi ko bari gukorera Imana. Zigira inshuti Michel yakoze gutya na gutya, bazabikora bazi ko bari gukorera Imana. Pasiteri Masumbuko nibigende gutya na gutya, bazabikora bazi ko bari gukorera Imana. Edisa nibigende gutya na gutya, bazabikora bazi ko bari gukorera Imana. Mama Sharirene ni mu mugenze gutya, bazabikora bazi ko bari gukorera Imana. Iri jambo rirababaje. Bazabikora bazi ko bari gukorera Imana. Ngo ariko impamvu bazabikora ni uko batigeze kumenya Imana kandi ntibigeze banamenya Yesu. Ariko ngo impamvu mbibabwire ngo ntimuzagwe. Ndabwira abakozi b'Imana mwahawe akwato, mwahawe akwato mukurwa mu myanya mwari murimo, nyamara si amakosa mwakoze, ahubwo bazabirukana mu masinagogi. Nje kukubwira ngo ntimuzagwe, ntimuzagwe. Kandi abari kubashuka ngo nimushinga amatorero, n'abari kubashuka babakururira mu matorero yabo, uzabanze usenga ubaza Imana icyo gukora, kuko wabona shitani ari cyo yabikoreye kugira ngo akujyane nyine ajye kuguhorahoreza iyo ngiyo. Bamwe birirwa babereka ko mufite agaciro kugira ngo babereke yuko nyine barahari bafite amayeri, simbisobanuye neza, kuba bishafite hatiyongera abandi. Bazabikora bazi ko barimo gukorera Imana, bazabirukana mu masinagogi. None se ugira ngo shitani aroroshye? Shitani yitije imyambaro y'abantu arangije abakoreramo, kandi ikintu giteye ubwoba, abantu bose akoreramo iyo bitegereje ubona ari abantu b'Imana. Icyo ukora icyo nababonyeho, inyigisho bagira n'ubuyobozi n'insengero zabo babamo, bagira inyigisho zitica ntizinakize. Umva ukuntu inyigisho zabo zimeze, ntibakwica ntibanagukiza. Mbese bameze nk'umuntu uza kukubwira, akakubwira ukuntu hari umuti uvura malariya, akakubwira n'urukingo rwa malariya, ariko ntabikwereka aho biri ngo cyangwa ngo abikuzanire. Hari umuti uvura igifu, hari n'uburyo ushobora kukirindamo. Kubwira umuntu ngo hari umuti uvura iyi ndwara, hari n'urukingo rwo kwikingira iyo ndwara, ntumuzanire uwo muti, ntumuzanire n'urukingo, hari icyo bimaze. Abigisha bubu n'abafite isengero bubu benshi, nimvuga ngo ni nka 98%, ntubihakane. Abigisha bubu bakubwira ukuntu Yesu ari umuti, bakanamukubwira ukuntu Yesu ari urukingo, ariko ntibashobora kuwuguha. Bawuguhe se bo barawugira. Bavuga ukuntu Yesu agira neza, bavuga ukuntu Yesu aruhura abarushye, bavuga ukuntu Yesu atabara, bavuga ukuntu akiza ibyaha. Ntibakubwira ibyaha ukwiye gukizwa icya mbere, nta nubwo bakubwira ineza ya Yesu inzira inyuramo. Niho mubera babi. Niyo mpamvu kugira ngo babavumbure, kugira
bavumbure biragoye. Bakuvumbura gute uhoza Yesu mu kanwa ubwiriza koko ukabona ibyo uvuga birafatika, ariko ntabwo wica nta nubwo ukiza. Bazabirukana mu masinagogi. Ubu naritegereje ndeba mu nsengero z'ubu, ukajya ureba n'abigisha benshi batumirwa, abigisha batoneka ikintu bita icyaha. Ni abantu bahararutswe barahararutswe. Abantu baza kwigisha abantu baza kwigisha ibyaha nta muntu bakeneye. Ni hehe mu bakeneye? Murashaka abigisha babigisha ukuntu batabyaraga bakaba babyaye, ariko ntibababwire inzira binyuramo. Mukeneye abigisha bababwira ukuntu bashonje, Imana ikaba yarabagaburiye, ariko hagati yo gusonza no kugaburirwa ntibabahe ukuri. Murimo kwigishwa n'ababaha ubuhamya, bakababwira ukuntu bashatse bakuze, Imana ikabakorera ubukwe, ariko hagati yo gushaka no kubona no kurindira Imana ntibababwire ibyo mukwiye kwitondera. None mwese mwarashitse mu nsengero, ntabwo bari kubaha urutonde rw'ibyaha mukwiye kureka. Umuntu arajya kwicara, akicara ari umushumba akavuga ati kujya muri onapo ni icyaha ndabizi, ariko se ndibimubwire n'umugore wanjye yaragiyemo. Yesu aho rero umuntu akicara kugira ngo yigishe ko gusezeranya batwita ari icyaha bikamunanira, kuko n'umukobwa we yagiye atwite. Umuntu aricara akavuga ati se ndajya kubwira abantu ko divorce ari icyaha kandi nanjye narayikoze, cyangwa afite abagabo 6 cyangwa abagore 7. Niyo mibare turimo bene da. Ndajya kwigisha ko hariho ubusambo bwo kwibisha Bibiliya, kandi nanjye muri uru rusengero rwanjye nishakira amaturo, inzu mbamo ndayikodesha, izi ntebe nazitanze hayanjye, njya kubaka urusengero nagiye kwaka inguzanyo muri banke, ku kwezi hari amafaranga abakirisitu bagomba kumpa, ninkora ku cyaha ndabakomye rutenderi, amaturo bampaga ntibongera kuyazana. Ubu dufite abantu nk'abo b'abanyamibare. Mureke mbabwire bene da, abantu bafite isengero muri iyi minsi n'abavuga butumwa benshi, inyigisho zabo ntabwo zica ntizinakiza. Niyo mpamvu ugenda ugakubita imyaka 10 mu rusengero utaramenya gutandukanya indyo n'ibumoso, utaramenya gutandukanya umwuka wa pasiteri n'uw'Imana, utaramara gutandukanya imbaraga ziri mu mushumba n'iziri muri Yesu, utaramanda gutandukanya ukuntu umuntu akorera Imana n'uko akorera abantu. Ubu ibintu byose mukora mwibwira ko mubikorera Imana, kandi ahanini ni abantu mubikorera. Niyo mpamvu iyo mujya kwishyuza Imana muri kuboroga ngo ni batabare mwayikoreye neza, ihita burya rimwe na rimwe ikubwira ngo ugende wishyuze umushumba ukuyoboye, kuko ari wowe wakoreye utigeze uyikorera. Abakozi b'Imana ni mube maso. Urubu hari ibintu bitagezweho mu rusengero. Kubwira abantu ngo Yesu agiye kuza ni mwezwe ni ikosa rikomeye. Kubwira abantu ngo Imana ije guhemba no guhana ni icyaha kibi. Kubwira abantu ko gushaka abagabo 2 no gushaka abagore 2 ari ikosa ni icyaha. Kubwira abantu ngo gukora divorce ni bibi. Mureke mbabwire, ubutumwa bwiza mugomba kubutanga, ubundi Imana ikazirobanurira. Ntabwo mugomba kujya mu bintu byo gukritika. Iyo utanze, reka nkubwire, ushobora gutanga ubutumwa bwa divorce ukabutanga ku bantu bafite nko ku bantu 10 bayikoze bari mu rusengero, ugasanga iyo divorce iri kurebamo abantu 5 kandi harimo abayikoze 10. Ujye uvuga utambuke ugende.
hanyuma ndimo ndasoza ndashaka kubabwira ngo nubwo bikomeye twahawe support y'imbaraga z'umwuka wera. Ndashaka gusoreza ku mwuka wera. Ababigishwa ntabwo Yesu yigeze abasiga nk'imfubyi. Yarababwiye ngo ntabwo mbasize nk'imfubyi, nzaboherereza umufasha ari wo mwuka wera. Uwo nguwo ni mu kindi cyigisho ndi bukurikize. Uwo nguwo azabafasha gutsinda ab'isi kandi niwe uzabemeza iby'ibyaha byabo. Mureke mbabwire, umwuka wera arakabaho. Aba bagabo bari bafite umwuka wera w'imbaraga. Wibaze aho bazana intare bakayishumura ukayibona ko igiye kuguhekenya. Ntuhite ujya mu mubiri ngo wihakane Yesu, agahita atega agahanga. Intare igahekenya umutwe, igahekenya amaguru. Intare zirabarya kuko njye nibwira ngo n'uburibwe bw'ibyo bintu ntabwo babwumvise kubera imbaraga z'umwuka wera. Ariko ubu ngubu Imana yadushyiriyemo imiyaga abigishwa bubu, abavugabutumwa bubu, abigishwa Yesu afite uzi ukuntu turi kwibera. Muri iki gihugu cy'u Rwanda nta rwobo rw'intare rubamo. Muri iki gihugu cy'u Rwanda nta wakibeshya ngo ategura itanura ry'umuriro adushyiremo. Turi mu gihugu cy'amahoro. Ariko ukuntu mbona muri iki gihugu ni uko dufite igihugu cy'ahantu hari ikintu cyitwa uburenganzira bwa muntu. Reka mbabwire, uburenganzira bwa muntu budahari, ngenzi neza ko urwobo rw'intare bajya kurangura intare ababingwa ndi kubona. Bazirangura yebabawe bajya gushaka imyase n'ingiga bagategura itanura. Ukuntu mbabona ngiye mbona mwabikora nuko Imana ya Isiraheli yaduhaye ubuyobozi bwiza bwubahiriza ikiremwa muntu. Abavuga ubutumwa bo muri uru Rwanda ahandi ntabwo nzi uko bimeze. Imana yatugiriye neza, tuvuga ubutumwa. Reka nkubwire, hari abesikoroka. Muhora mwisikoroka polisi itabareba? Cyangwa muzi ko polisi iterekwa? Bariya bagabo barerekwa. Muzi ko RIB rero iterekwa? RIB irerekwa. Bafite ukuntu Imana bakora ku maso, bagafata impano Imana yabahaye bakagerekaho ibyo bakoze mu mahugurwa, bagakubitaho ahantu bagiye ku ikosi, babihuza. Rero nimba hari abagabo bazi kutureba, niba ari abagabo ubizi isengero mwirirwa mukoreramo ubugetura n'ubugegera, mwirirwa mubeshya ngo mufite amavuta avugisha abadayimoni, ari ibyo mwagiye kugura no kurangura. Ko Mana yo mu ijuru, burya ribira bareba muri izo sengero zanyu zirimo ubugetura, burya barabafite. Twahawe igihugu cy'umutekano. Uburyo tuvuga mwivugabutumwa, wabwiriza iby'ubugoryi, wabwiriza iby'ubucucu. Wese nimuhora mubikora no kuri kamera bakababona. Aho muza ngo Imana yarantumye ngo nzavuge gutya, ejo bundi ibyo wavuze ugahita ukorwa n'isoni. Imana iravuze ngo covid irarangiye, ahubwo covid igahita yiyongera. Buriya bucucu bwose mukora bw'ubupfapfa ntibaba babareba. Buriya bintu mwirirwa muhirita mu nsengero, muhirita ngo waturutse he dayimoni, ninde wagutumye, faya. Buriya bugetura bwose barabifitiye, barabibona. Hari ubakoraho. Ni iki gituma ivugabutumwa riri kujya hasi kandi twarahawe uburyo bwo kurivugamo nta nkomyi? Ariko nje kukubwira ngo ibihe byakomereye bariya bagabo, nawe mu ruhande rwawe ufite ibiri kugukomerera muri uyu murimo. Nagira ngo soze mbabwira ngo hari imbaraga z'umwuka wera, hari sapoti Yesu wacu yadusigiye, kuko yari izi ko iminsi izatubaga idusigira ikinya cy'umwuka wera. Yesu nahabwa icyubahiro. Umufasha arahari. Impamvu bababambye babacuritse ntibumve uburibwe zari izi imbaraga z'umwuka wera bari bafite. Impamvu bamameneshaga mu nsengero bati mugende bakabirukana ntibacogore, n'imbaraga z'umwuka wera bari bafite. Hanyuma
ndashaka kubwira abakozi ngo nimwongere musabe imbaraga z'umwuka wera muri ibi bihe bya Pentecote. Turi kwitegura Pentecote, Imana ibuzuza imbaraga z'umwuka wera. Ntabwo umurimo w'Imana warangiye, ahubwo ubu nibwo utangiye. Naho ibyo kurengana rero, reka nkubwire, ibyo kurengana nkuzaniye amakuru yo kukubwira ngo n'ubundi uzarengana, kuko Yesu yarabivuze. Yesu yabwiye abigishwa ngo bazabirukana mu masinagogi, ngo mu minsi iri imbere bagiye kubica, ngo kandi nibabica ngo bazajya bibwira ko ari mwebwe kandi nibabica bazajya bibwira ngo bakoreye Imana, kandi impamvu bazaba babikoze ntibigeze bamenya Imana, na Yesu ntabwo bigeze bamumenya. Niyo mpamvu hanyuma ndimo ndasoza, nyemerera utega amatwi wowe unkurikiranye kuri Mama Charlene Official. Ndakwinginze, saba imbaraga z'umwuka wera, saba imbaraga z'umwuka wera kugira ngo agufashe. Umwuka wera twarawuhawe, umwuka wera ni support ituruka mu ijuru kugira ngo tubone imbaraga kandi tuzagira iherezo ryiza nk'iry'abari abantu b'Imana. Ndashoje nama episode, nzajya ngenda sohora ikiganiro kugira ngo muzakomeze kumva imbaraga z'umwuka wera. Imana nibaha umugisha. Mukore subscribe abatarayikora, mukore share, ubutumwa nibugere kuri. Nawe ufashe ivuga butumwa ubisangiza abandi, aba bantu bumve ubutumwa bwiza. Abakozi b'Imana bongere bakomere, bamenye ko ibyo bahura nabyo ari n'abatubanjirije bahuye nabyo. Imana nibaha umugisha. Amen.